ukaririmbira Imana biturutse mu mutima, ukayicurangira incurango yahereye mu mutima mbere yo kwishyira mu maboko ikabanza ikaba yabaye mu mutima. Ibyo bintu birabohora, Imana idufashe cyane, bicingurira abantu Satani yashyize mu nzu z'imbohe. Urebe mbese guhimbaza Imana kwawe n'indirimbo zawe no gucuranga kwawe mbese bituruka mu mutima, cyangwa ni ibintu wumva n'abandi ugasa naho ubyota. Ikizakubwira ko ibintu umuntu abyota abisigaho yabiririmbiye ntabwo abitahana, ariko iyo biri mu mutima yari nijoro araririmba. Imana ishimwe. Ngiye kwishimira kubana namwe mwese abadukurikiye. Tugize umwanya w'ijambo ry'Imana, turi kumwe na Evangeliste Kanobana agiye kuganira natwe ijambo ry'Imana. Reka tumuhe ikaze. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Nagira ngo dufate umwanya wo gusenga Imana hanyuma tuganire ijambo ry'Imana. Mana yacu nkuru, turagushima mu izina rya Yesu. Turagushimira ko uduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo dusangire ijambo ryawe. Izina ryawe nirihabwe icyubahiro. Reka tugusabe kandi kugira ngo umuntu wese ugiye gutega amatwi ijambo ryawe, Umwuka Wera abane nawe, amwigishe kandi amusobanurire birenze uko twe dushobora kubivuga. Icyubahiro gikomeze kuba icyawe, ku bwa Kristo Yesu Umwami wacu. Amen. Dushimiye Imana iduhaye umwanya nanone kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Turasoma ijambo ry'Imana mu rwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya gatanu. Turasoma duhereye ku murongo wa 18, ariko cyane turaganira ku murongo wa 19. Urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso igice cya gatanu, dusome duhereye ku murongo wa 18. Aravuze ngo kandi nimugasinda inzoga zirimo ubukubaganyi, ahubwo mwuzure umwuka, mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira Imana, mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Ndagira ngo dusubiremo umurongo wa 19. Aravuze ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Imana ishimwe. Turashima Imana yaduhaye ibihe byiza byo kuba mu mwanya mwiza wo gusenga. Uyu ni umunsi wa 27 w'amasengesho, akaba ari igihe cyahariwe abaririmbyi cyangwa se abantu bahimbaza Imana. Dusomye ijambo ry'Imana, iravuze ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu. Imana ishimwe. Aya ni amagambo Pawulo yabwiye Abefeso nyuma yo kubahugura. Iyo uhereye mu gice cya 14 ku murongo wa 17, atangira kuvuga kwera kuzanwa na Kristo ku bapagani bahenebereye. Ariko mu gice cya 5 ahera ku murongo wa 1 avuga ngo mwigane Imana nk'abana bakundwa, kandi mugendere mu rukundo nk'uko Kristo yadukunze. Akomeza abaganiriza ababwira ko badakwiriye gusambana n'ibyonona bidakwiye kuba muri bo. Murongo wa 6 abahugura, ashaka kubereka ko abantu badakwiye koshwa n'amagambo y'ubusa ngo kuko ari byo bizanira umujinya w'Imana batayumvira. Murongo wa 10 aravuga ngo mushaka uko mwamenya iby'umwami ashima. Ageze ku murongo wa 14 aravuga ngo nicyo gituma bivugwa ngo usinziriye kangu kuzuke Kristo abone uko akumurikira. Aravuga ngo nuko mwirinde uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge, ahubwo mugende nk'abanyabwenge, mucunguze uburyo umwete kuko iminsi ari mibi. Aravuga ngo nuko ntimukabe abapfu, ahubwo mumenye icyo umwami wacu ashaka.
Murongo wa 18 yaravuze ati nimugasinda inzoga zirimo ubukubaganye ahubwo mwuzura umwuka. Hanyuma ageze ku murongo wa 19 rero ariho turi buganire aravuga ngo mubwirane zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka muririmbe mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu Imana itugire neza. Uyu munsi rero tugiye kureba imbaraga zo kuririmba no gucurangira Imana ariko atari ibintu byo hanze ahubwo ibintu biturutse mu mutima. Imana ishimwe cyane. Ubundi umuntu ukuntu ameze muri we habamo ibintu byose mu muntu ashobora kuba mishuri umuntu akumva hari ibintu yigisha ariko kandi mu muntu harimo nibicurangisho mu muntu harimo uburyo buremetse bushobora gucuranga. Akenshi umuntu ashobora kuririmba nta muntu umucurangira ariko wajya kubona ukabona arimo aranabyina kubera iki? Kuko muri we aremanye umuziki aremanye ishurango Imana itugire neza. Pawulo yarababwira ngo muririmbire mu mitima muririmbire muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu Imana itugire neza. Aha rero ndashaka kuvuga ko kugira ngo umuntu azaririmbe anacurange bigira imbaraga ko bigomba guhera mu mutima we Imana itugire neza. Kugira ngo kandi bihere mu mutima birasaba ko hari imbaraga runaka zamugezemo arizo mbaraga z'umwuka, izo mbaraga z'umwuka. Niyo mpamvu Pawulo yabwiye Abefeso arababwira ati rero muramenye muhindura ibintu ntimugasinda inzoga zirimo ubukubaganye ahubwo nimwuzura umwuka. Hanyuma nimumara kuzura umwuka rero hari ibintu bizababaho. Ubwa mbere muzabwirana zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka hanyuma muririmba mucurangira Imana mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu Imana itugire neza. Rero hari imbaraga zikomeye zituruka muri uyu murimo wo gucurangira Imana mu mitima cyangwa se wo kuririmba no gucurangira Imana mu mutima. Kuko izi mbaraga iyo zamaze gufata umuntu mbaraga z'umwuka umuntu akuzuzwa akagira ibihe byiza akinjira mu bihe byo gusenga nk'uko tubimazemo iminsi kandi tubikomeje. Hari ikindi cyiciro cya kabiri kivuka mu mutima. Icyo cyiciro cya kabiri kivuka mu mutima kiza kirimo indirimbo kandi izo ndirimbo ziherekejwe n'inshurango. Hanyuma rero iyo umuntu aririmba anacurangira Imana biturutse mu mutima atari ibintu byo hanze gusa hari ibintu bivukamo. Bene data nagira ngo mbwire umuntu wese unyumva kukwiriye kugira indirimbo ndetse zishorewe n'umuziki ariko bikaba biri mu mutima mbere yuko bisohoka hanze bikabanza mu mutima. Iyo biri mu mutima rero nibwo bigira imbaraga nibwo bigira ubushobozi bwo kuba nta kintu cyabitangira Imana idufashe. Kandi ubwo bushobozi nibwo busohoka bugakora imirimo n'ibitangaza bugakora ibintu bidasanzwe haba mu muntu uri birimo no ku muntu umuteza amatwi Imana itugire neza cyane. Kuririmba cyangwa se kuririmbira Imana no gucurangira Imana n'imbaraga ibasha kubohora ikabohora uririmba ikanabohora n'ababyumva Imana itugire neza. Nukuvuga ngo rero iyi mbaraga ntago bishoboka kuko ivuka biturutse hanze. Niyo mpamvu iyo umuntu aririmba anacuranga ariko ari ibintu biri inyuma nta gaciro bigira mu babyumva nta gaciro nta mbaraga bigira mu babyumva. Kubera iki? Kubera yuko bya bintu nubwo byamubayeho ariko si ibintu biri muri w'imbere si ibintu bigendera muri w'imbere. Uyu izi ndirimbo n'uyu muziki biri mu mutima ni isoko ituruka mu munezero atari umunezero w'ikindi ahubwo ari umunezero wo kwibuka imirimo y'Imana wo kwibuka imbaraga z'Imana. Kandi nta muntu ushobora kwibuka imirimo y'Imana ngo yibuke imbaraga z'Imana atasenze Imana itugire neza cyane. Niyo mpamvu wa muririmbyi yaririmbye aravuga ngo guhora senga uwiteka kujye kumara umubabaro. Ni ukuvuga ngo wa muntu wasenze
iyo bimaze kumumara umubabaro yinjira mu ntera y'urwego rwa kabiri mu mutima we hagaturukamo isoko y'indirimbo. Iyi soko y'indirimbo rero iyi isohotse muri we iragenda igakora imirimo n'ibitangaza mu babyumva. Imana idufashe cyane. Iyi soko y'indirimbo Imana ihabwe icyubahiro. Iyi soko y'indirimbo isohotse mu mutima unezerewe, isohotse mu mutima wibutse imirimo y'Imana, hanyuma wa muntu agatangira kuririmba aririmbishijwe n'umunezero wo kwibuka ineza y'Imana. Icyo cyatumye Dawidi avuga ngo nzagushimisha indirimbo Mana nindangiza nguhimbariza ibyo wankoreye. Hanyuma abanyamibabaro nibabyumva bitume bahimbaza izina ryawe. Byumvikana ngo uyu muntu cyangwa se Dawidi uyu ndaza kumuvugaho gatoya, ariko Dawidi niki cyamuteye ibingibi? Iyo dusomye mu gice cya 16 cy'igice cya mbere cya Samweli, tuhasanga inkuru za Dawidi. Dawidi mwene Yesayi w'i Betelehemu wari umungeri w'intama, hanyuma Imana ishaka umuntu waba umwami, ngwisanga Dawidi ari we muntu ufite umutima umeze nk'uko ishaka, umutima wuzuye indirimbo, umutima wo guhimbaza Imana. Dawidi arangije, Bibiliya ivuga ngo abantu bose babazana imbere ya Samweli. Samweli igihe yabazaga ngo Imana ikabagaya, Imana ikabagaya, hanyuma ngo baza kugera igihe abana bose ba Dawidi ba Yesayi basa naho barangiye, asigaye Dawidi wenyine. Bibiliya ivuga ngo Samweli abaza Yesayi, aravuga ngo nta wundi mwana usigaranye. Undi ngo aramubwira ngo mfite umwana umwe w'umuhererezi ari mu ishyamba. Samweli ngo aravuga ngo ntitujya kurya ataraza. Ndashaka kuvuga inkomoko, inkomoko y'indirimbo zo mu mutima, yo kuririmbira Imana no gucurangira Imana, ariko biturutse mu mutima cyangwa se bibiri mu mutima, atari ibintu biturutse hanze, atari ibintu wize gusa ngo ugire ubuhanga bwo gucuranga no kuririmba no kunoza amajwi. Oya, ahubwo biturutse mu mutima. Imana ishimwe cyane. Bibiliya ivuga ngo Dawidi araza, ahageze ngo bamusukaho amavuta imbere ya bene se, ariko nguhereye ubwo Imana ishimwe ngo umwuka akajya amuzaho cyane. Dawidi uko yuzuraga umwuka rero, umwuka yazanaga n'indirimbo nshya mu mutima we. Uko azanye n'indirimbo nshya mu mutima we, akajya ahora aririmba anacuranga, aho ari mu ishyamba akaririmba akanacuranga, biza kugera igihe bimenywa n'abantu. Aba bantu babimenye, ntabwo nzi niba barabanye na Dawidi mu gitaramo, sinzi niba barabanye na Dawidi mu iteraniro, ntabwo nzi ahantu Dawidi yahuriye nabo. Ariko ngo Sawuli imyuka mibi yamutera yamufata, ngo abantu baravuga baterega nta kindi kintu kizagukiza. Izi mbyino ziri aha ngaha, ntekereza ko kwa Sawuli ntabwo hari habuze abacuranzi, bari bahari. Ariko gucuranga kwabo byari ibintu bakora by'imihango bidaturutse mu mutima, bitari mu mutima yabo, atari ibintu byabo, bidaturutse ku kuzura umwuka wera. Dawidi iyo yibereye iyo atazi uko bimeze, ngo baza kugera igihe bemeza, baravuga bati nta kundi byagenda, dushaka umucuranzi w'umuhanga azi ajya gucurangira ahari wenda wajya utururuka. Ngo baramushaka baramubura, ariko ngo baza kugera igihe baravuga ngo ya, mu bahungu wa Yesayi harimo umuhungu uzi gucuranga w'umuhanga. Reka ne kuvuga ibintu byinshi byarangaga Dawidi, ariko barabivuze nabyo. Bavuga ukuntu ngo yari umuntu witonda mu byo avuga, ngo yari umukiranutsi, baramusobanura bavuga yuko Dawidi ngo yari umunyamaboko, bavuga ko Dawidi ngo yari umurwanyi. Ariko reka mvuga ikintu gikomeye, aricyo nashakaga cyane, ni ijambo basorejeho bavuga ngo ariko Uwiteka ari kumwe nawe. Imana idufashe. Dawidi rero iyo yajyaga yicara yibukaga imirimo y'Imana atayibukijwe n'ikindi, ahubwo iyo yuzuzwaga akuzura umwuka wera, yumvaga umwuka wera amubwira imirimo y'Imana, hanyuma iyo mirimo y'Imana igatobora isoko y'indirimbo mu mutima we.
Imana ishimwe. Izi ndirimbo yaririmbaga rero nizo zatumye ngo agera kwa Sawuli. Imyuka mibi yafata Sawuli ngo Dawidi agacuranga. Imana ishimwe. Bene data, ndagira ngo mbinginge bantu mwahamagawe n'Imana, Imana ikabahamagarira kuyihimbaza, ikabahamagarira gukora imirimo yo kuririmba. Yewe sinabaririmbyi gusa, ahubwo buri muntu wese akwiriye kugira isoko y'indirimbo zo kuririmbira Imana. Birashoboka ko utagira ijwi rihambaye, birashoboka ko utabuzi, ariko nuba wuzuye umwuka wera muri we hazavuka soko y'indirimbo zo kuririmbira Imana. Hanyuma nuririmba aho uzaba uri hose, imyuka mibi yafasha abantu ubwihebe, imyuka mibi yafasha abantu bagatakaza ibyiringiro, imyuka mibi yafasha abantu bagasigara bumva bakwiyahura, ariko nuririmba bizatuma muri wowe ari wowe uzabohoka, ariko n'abazakumva nabo imyuka mibi izabahunga. Imana idufashe. Nigeze numva ubuhamya bw'umuntu umwe yatubwiye ngo ukuntu yigeze gukizwa, akizwa ngo yari yasaze ngo bamujyane indera, ariko ngo abonye abantu bambaye ubusa ngo yumva muri wa muntu wasaze yambaye n'ubusa ngo araririmba, araririmba aravuga ngo dore amahirwe twe dufite ngo nuko uyu munsi tukiriho. Hariho benshi batariho ngo ujye umenya ko Imana ari ibigena. Uyu muntu ngo yumvise iyo ndirimbo yibuka ko nyuma y'ubuzima bubi yaranyuzemo, ibibazo byinshi yaragize byatumaga yiheba, ngo yibuka ko yumva yibukijwe yuko hari amahirwe asigaranye. Muri ya ndirimbo ivukamo imbaraga zikomeye zimubwira ngo hirya y'ibibazo ufite hari andi mahirwe ufite. Imana itugire neza. Uhereye uwo munsi yagiye gushaka ya mahirwe yandi afite kandi yarayagize agira ubuzima bwiza. Imana itugire neza cyane. Dawidi rero kuririmba kwe kubera indirimbo zaturukaga mu mutima we bimutera guhimbaza Imana, yaririmbira Imana nayicurangira, imyuka mibi ikava kuri Sawuli. Bene data, Imana yahamagaye kugira ngo muhimbaze Imana. Nagira ngo nkubwire ko umusaruro wa mbere wo guhimbaza Imana nuko imyuka mibi yihebesheje abantu yabagize imbata ikabagira ingwate bagomba igomba kubahunga. Nuririmba uri mu iteraniro rifite abantu bafite abadayimoni, rifite abantu bafite ubwihebe ariko bagataha n'ubundi bagifite bwa bwihebe, ntabwo uzaba wageze ku ntego. Oya, ahubwo muri wowe hakwiye kuvamo isoko irimo imbaraga zo guhimbaza Imana, nk'uko Dawidi yabivuze aravuga ngo nzagushimisha indirimbo Mana, nindangiza nguhimbarize ibyo wankoreye. Hanyuma abanyamibabaro, Mana ishimwe, abantu barenzwe n'umubabaro, abantu bihebye, abantu babona nta byiringiro by'ejo hazaza, nibabyumva, Imana ishimwe, nibabyumva, nibumva ndirimbira Imana bitume bahimbaza Imana. Imana ishimwe. Hanyuma rero guhimbaza Imana, kuririmbira Imana kandi no gucurangira Imana, iyo biturutse mu mutima imbere bigira imbaraga zo kwirukana abadayimoni. Imana itugire neza cyane. Ijambo rya kabiri nuko kuririmbira Imana bibohora, kandi bibohora umuntu waruboshye ubwe, ariko kandi bikanabohora n'abandi. Imana itugire neza. Iyo uririmbira Imana atari ibintu biturutse hanze, akaba ari ibintu biri mu mutima wawe, ukaririmbira Imana biturutse mu mutima, ukayicurangira incurango yahereye mu mutima mbere y'uko uyishyira mu maboko ikabanza ikaba yabaye mu mutima, ibyo bintu birabohora. Imana idufashe cyane. Bikingurira abantu Satani yashyize mu nzu z'imbohe, bikingurira abantu, bibohora iminyurura abantu baboshye. Bibiliya iratubwira mu byakozwe n'intumwa mu gice cyaho cya 16 n'inkuru za Pawulo na Silasi, ngo bageze mu mudugudu umwe, bahageze ngo bahasanga umuntu wari utewe na dayimoni iragura. Uwo mukobwa ngo akajya bagenda inyuma buri munsi ababwira amagambo akomeye, ngo akajya ababwira ati
aba bantu ni abantu b'Imana, barababwira amakuru y'Imana. Ngo barangije rero Pawulo ngo yumva rembejwe n'iryo jwi rimuri inyuma, ngo arangije acyaha dayimoni iva muri wa mukobwa. Imaze kumuvamo ngo aragenda amera nk'abandi bose, ariko ngo abamwungukagamo inyungu nyinshi bakurubanira Pawulo na Silas. Nasomye Bibiliya irambwira ngo baba bakubise inkoni nyinshi, inkoni nyinshi, umva, inkoni nyinshi. Ubu hari abantu bakubiswe n'ibihe, ibihe birabakubita, birakubita inkoni nyinshi. Hari abantu bakubiswe n'imibereho irabakubitira bashegesha, barananiwe rwose, bafite inguma nyinshi. Hari abantu bafungiwe mu bwihebe, mu kazu kanuka, nubwo bariho, ariko bariho batishimye, bariho bumva nta buzima, bariho bumva imibereho yabo ntayihari. Ariko abo bantu bategereje iki? Bategereje umuntu ufite indirimbo mu mutima, ufite indirimbo zo kuririmbira umwami mu mutima, ufite umuziki, ufite incurango mu mutima we yo gucurangira Imana, ariko itari iyo hanze, ahubwo iturutse mu mutima. Mutima we, Imana ishimwe. Hanyuma ngo bafata Pawulo na Silasi babajyana mu nzu y'imbohe. Murongo wa 24 w'igice cya 16 cyangwa wenda duhere kuwa 23, baravuga ngo bamaze kubakubita inkoni nyinshi babashyira mu nzu y'imbohe, bategeka umurinzi kubarinda cyane, nawe ategetswe atyo abajugunya mu nzu yo hagati, akomeza amaguru yabo mu mbago. Mana ishimwe. Nagira ngo utekereze aho hantu abo bantu bari bari. Baba bwa mbere baba kubisa inkoni nyinshi, barabakurubanye, noneho babajugunye mu nzu y'imbohe. Umurinzi babahaye nawe ngo arongera arabakurubana, abajyanye mu kazu ko hagati. Mbese ni ahantu batagira ibyiringiro byo gusohoka. Murongo wa 25 wavuze ngo ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga. Icyo ni icya mbere, baririmbira Imana. Imana ishimwe. Mu masengesho yabo yari amasengesho yabavanye mu mpagarara, bigira ahantu Imana iri ngo bayiganyire ibyo bakena byose. Bageze kuri uru rwego rwo kuririmba mu gicuku ngo baraturika bararirimba, basumba umubabaro bari bafite, buzura umwuka wera. Hari igihe njya ntekereza nkavuga ngo nubwo ntari mpari, numva bararirimbye indirimbo wenda ya 47 mu ndirimbo z'agakiza, ivuga ngo ni igihe gito intambara igashira, ni igihe gito umuraba ugacyahwa, noneho nkarambika umutwe wanjye muri rwa rubavu rwa Yesu nkunda. Ravuga ngo mu ijuru ntihazagera y'ibyaha, nicyo gituma huzuye amahoro. Muririmbye aravuga ngo umubabaro ni uw'igihe gito, ijoro naryo ni iry'igihe gito, ndirira kenshi muri iyi si ndimo, ariko nuko ntarabona Yesu. Baravuga ngo hazabaho igitondo gihoraho, nibwo ntazongera kurira ukundi. Baravuga ngo ni igihe gito ngifite umuruho, ni igihe gito nkazabona Yesu, nibwo nzaba ntandukanya n'ibyo. Aravuga ngo nzi mu ijuru hataba umwijima, abaye umucyo uhora witeka. Impamvu njya ntekereza ko ari indirimbo baririmbye ni uko baririmbaga nk'abantu bari mu ijoro bategereje igitondo, baririmbaga nk'abantu bari mu mwijima ariko bategereje umucyo. Basoza rero basuzuguye umubabaro, baravuga ngo noneho ntacyo umubabaro ntwaye kuko nzawibagirirwa kwa Yesu. Nubwo ngifite kubabara mu isi ariko mu ijuru nta mubabaro n'urupfu. Baravuga ngo Imana izahanagura amarira, haleluya, izavanaho umubabaro wose. Ngo bakiririmba natangaye, bo babiririmbaga bumva ari ibyabo byo guhimbaza Imana, babiririmbaga bumva hari ibintu biri mu mitima yabo, ari ibyiringiro byabo batura. Ariko ngo bakiririmba, Imana ishimwe, bakihimbaza, bakivuga imbaraga z'Imana nubwo bari batuye mu mubabaro, haleluya, ngo imbohe zose zirabyumva. Imbohe zabyumvise habaye iki? Ikintu cya mbere cyabaye ngo uwo mwanya ngo habayeho igishyitsi. Muri icyo gishyitsi cyinshi ngo imfatiro z'inzu ziranyeganyega, haleluya. Nyuma y'uko imfatiro zinyeganyeze ngo inzugi zose ziherako ziraca
bishinguka bivuze ngo na warwanye nazo na matindo bari bafite ariko kuririmbira imana bivuye mu mitima yabo kuririmbira imana bivuye ahantu mundi bayo umutima mu munezero utewe n'imbaraga z'imirimo y'imana bakiririmba gusa bwana data reka kubwire kwiriye gutera intambwe yo kuririmba atari ukuririmba indirimbo gusa ziri hanze ahubwo muri wowe hakavamo isoko y'indirimbo hakavamo iriba hakavamo ishimwe rinini ryo gushimira imana hanyuma muri uko kuririmba uririmbira imana bigatera kw'inzugi zari zigukingiranye ari wowe ubwawe n'abandi bene data inzugi z'umubabaro inzugi z'agahinda inzugi z'ibyago inzugi z'amakuba inzugi z'ubwihebe hanyuma ngo zirangije zumvise indirimbo aba bagabo baririmbye zumvise indirimbo aba Pawulo na Silasi baririmbiye imana batari ukugira ngo biyereke abana ahubwo indirimbo zo guhimbaza imana bivuye mu mutima ngo inzugi zirakinguka ngo iminyururu ya bose ngo iradohoka imana ishimwe cyane reka kubwire buryo ufite umurimo udasanzwe niyo mpamvu ukwiye kuha agaciro ukawitaho bene data bakundwa dufite umurimo udasanzwe dufite umurimo ukomeye ntabwo aba bagabo bigeze bagira ibindi bintu babwira abantu nta bindi bintu bigeze bababwira ntibigeze babwiriza imboho ibindi ahubwo ngo bararirimbye baririmbira imana mu gicuku mu mwijima amaguru ari mu mbago baririmbira imana inguma zijojoba baririmbira imana haleluya igihe ngo baririmbiraga imana imana ishimwe cyane ngo bakiririmba ngo haza igishyitsi ngo inzu iratigita iminyururu iradohoka inzugi zirakinguka ngo imbohe zose zirabyumva imana ishimwe cyane rero kuririmbira imana bivuye mu mutima gucurangira imana ari ibintu bivuye mu ndiba y'umutima n'imbaraga ikomeye ibasha kubohora wowe nyirabyo ndetse no kubohora undi muntu wese bibasha gukingura inzugi zikomeye zibasha kumena imitamenwa ikomeye kubera iki kuko umuntu yahimbaje imana ariko bivuye mu mutima imana itugire neza cyane Jambo rya gatatu iyi umuntu ahimbaza imana cyangwa acurangira imana biturutse mu mutima bizana ubwiza bw'imana bizana presence y'imana bitera imana kubana n'abantu bayo imana ishimwe bitera imana kwegerana n'abantu bayo kandi y'imana yegeranye n'abantu bayo itanga n'ibisubizo by'ibibazo byari bihari imana itugire neza cyane Bibiliya yambwiye cyane mu gitabo cy'Abami cya kabiri. Mu gitabo cy'Abami cya kabiri mu gice cya gatatu tuhasanga inkuru z'umwami w'Abisiraheli na Yoshafati ngo banesha abamowabu. Iki gihe ngo baratabaye barangije gutabara ngo bagende urugendo runini rwa rugendo ngo rurabagora. Mu butayu ngo bicwa n'inyota bamaze kwicwa n'inyota ngo barahaguruka ngo baragenda bibaza uko bari bubigenze ariko ngo bakibaza uko bari bubigenze Yehoshafati ngo abwira umwami w'Abisiraheli aramubaza ati ariko se nta muhanuzi w'Uwiteka uri hano nta uhari Ahabu yari yarakoze ibyaha byinshi byatumaga Imana itamwitaho ariko ngo arangije Baravuga bati harere Samwene Shafati arahari yajyaga karabyeri y'ibirenge Yoshafati aravuga atari kuwo muntu ijambo ry'Imana riri muri we barangije ngo baragenda bakigerayo Elisa ngo abakubitira kure aravugira ati genda usanga abahanuzi baso n'abanyoko genda na kintu na kimwe nakumarira ariko ngo arebye inyuma ye mani shimwe ngo abona Yoshafati Ahubwira ngo iyo utaba hamwe na Yoshafati umwami w'Abayuda simba nkurebye nirihumye Imana itugire neza. Nago nzi igihe Elisa yari arimo nk'umuhanuzi ariko ngo arangije aravuga ati noneho rero kugira ngo bize gukunda
nimubanze mushakira umucuranzi. Imana ishimwe. Mubanze mushakira umucuranzi. Ngo baragenda bazana umucuranzi n'inanga. Uyu mucuranzi ntago yaragiye gucurangira Elisa. Ahubwo yaragiye gucurangira Imana. Ngo atangira gucuranga rero. Ngo agicuranga ubwiza bw'Imana buraza. Ubwiza bw'Imana buhageze. Elisa aruzuzwa. Mana ishimwe. Kubera icyo Elisa yujujwe. Yumvise umuntu ucuranga. Ariko acurangira Imana biri mu mutima we. Hanyuma na Elisa muri we hahubukamo cyangwa se hazamo ibihe byiza bitewe no gucuranga, bitewe n'umuziki bacurangiye Imana, bitewe n'ukuntu barimo bahimbaza Imana, bavuga imirimo y'Imana. Elisa arongera ajya mu mwanya mwiza wo kuzurwa no kumva ijwi ry'Imana bidatewe n'ikintu, bitewe n'uko hariho gucurangira Imana ariko kuvuye mu mutima. Imana idufashe cyane. Ngo agicuranga rero Bibiliya yavuze ngo Elisa murongo waho wa 15 Elisa aravuga ngo ariko noneho nzanira umucuranzi n'inanga, nuko baramumuzanira agicuranga, ukuboko kuyiteka kujya kuri Elisa. Imana ishimwe. Agicuranga, ukuboko kuwiteka kujya kuri Elisa. Arahanura ati Uwiteka aravuze ngo nimukwize iki kibayemo impavu, kuko Uwiteka agize ngo nimuza kumva umuyaga, nimuza kubona n'imvura, ariko iki kibaya kizuzura amazi. Munywe mwuhire n'amashyo yanyu n'imikumbi yanyu. Icyakora ibyo biroroshye ku Uwiteka, ndetse azabagabiza n'abamo wabo. Muzatsinda imidugudu yaho yose igoswe n'inkike z'amabuye, n'imidugudu iruta iyindi ubwiza. Igiti cyiza cyaho cyose muzagitema, musibe n'amasoko yaho yose, kandi n'imirima myiza yaho yose muzayisibisha amabuye. Imana itugire neza. Urumve Elisa ahantu yarari, umwanya yararimo yari umwanya nyine usanzwe w'abantu bose. Ariko aravuga ati mushakira umucuranzi. Ntabwo uyu mucuranzi yari ucuranga mu kabari. Oya. Ntabwo yari umucuranzi ucuranga za kara hanyuze. Yari umucuranzi ucurangira Imana. Umucuranzi nawe araza atangira gucuranga. Ntekereza ko yanaririmbye avuga icyubahiro cy'Imana, avuga ubwiza bw'Imana. Igihe yari arimo acuranga, ubwiza bw'Imana bururuka. Bibiliya iravuga ngo ukuboko kuwiteka kuza kuri Elisa biturutse mu gucuranga no guhimbaza Imana. Imana itugire neza cyane. Hanyuma Elisa arahanura, igisubizo kiraboneka. Imana itugire neza. Nagira ngo rero mwene data unyumvise, wongere wisuzume mu murimo wawe. Paulo yandikira Abaroma mu gice cya 12 yaravuze ngo ndabinginga ngo mwe kwifata uko mutari, ahubwo mutekereze mwitonze nk'uko Imana yagereye umuntu wese kwizera. Mwene data Imana yahamagaye ikakugabira umurimo. Nagira ngo wongere utekereze, usubize amaso inyuma muri iki gihe cyo gusenga Imana no kuyendahenda mu murimo wawe nk'umuntu waretorewe guhimbaza Imana, mu murimo wawe nk'umuntu wahamagariwe kuramya Imana no kuyihimbaza. Mu cyiciro ubamo icyo ari cyo cyose Imana yaguhamagariyemo, nagira ngo wongere wisuzume mu murimo wawe, niwifate uko utari, urebe mbese guhimbaza Imana kwawe n'indirimbo zawe no curanga kwawe mbese bituruka mu mutima cyangwa n'ibintu wumva nabandi ugasa naho ubyota? Ikizakubwira ko ibintu umuntu abyota abisigaho yabiririmbiye ntago abitahana, ariko iyo biri mu mutima yari nijoro araririmba. Mana ishimwe. Araryama indirimba ikaza akaririmba, yagenda mu muhanda indirimba iraza akaririmba. Ishurangwa ntago abanza kujya kuyumva ahandi, ahubwo muri iyo soko iraza akumva uko azacuranga ya ndirimbo, akumva uko azumva. Mwene
ndagira ngo nkubaze uheruka iyindirimbo ryari uheruka iki gitaramo ryari ni ryari uheruka kumva muri wowe harimo igitaramo cy'indirimbo zo gushimisha niza gakiza ni ryari uheruka kumva igitaramo muri wowe ukumva waririmba ukumva muri wowe harimo indirimbo cyangwa nawe uracingiranye cyangwa nawe warihebye cyangwa nawe watewe n'imyuka mibi yo guhorana umushiha no kuvuga nabi umva nkubwire biragukwiriye kukwiye kongera kwegera Imana hanyuma muri uko kwegera Imana ukongera ukuzuzwa umwuka wera kazana zaburi n'ibihimbano by'umwuka hanyuma ukaririmbira Imana ugacurangira Imana biturutse mu mutima Imana itugire neza cyane yagira ngo rero tugane ku mwanya wo gusenga Imana ariko ongera witekerezeho mbese muri wowe indirimbo ntizakamye umutima wawe uracyagira indirimbo mutima wawe uracyagira inshurango yo gucurangira Imana iyo ugenda mu muhanda wiyumva misoko y'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana iyo wicaye mu rugo iwawe wiyumva indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana iyo uri mu rugo iwawe wumva hari amateraniro ari mu mutima harimo indirimbo zo guhimbaza Imana mbese isoko ntiyakamye ibi bihe byiza ntibyagushizemo uyu munsi ntugenda wumva nabyiringiro namba umva nkubwire hari ibintu watakaje byingira kamaro hari ibintu watakaje kuzura umwuka wera ngo akuzanire zaburi n'ibihimbano by'umwuka ibyo bihimbano by'umwuka nibyo bizakubohora imboyi satani ajyaho abantu nibyo bizakingura inzu y'imbohe satani yashizemo abantu atari wowe gusa wenyine ahubwo n'abandi bazakumva Imana itugire neza cyane ibyo nibyo bizatuma muri wowe abantu bafite imyuka mibi yabateye ni indirimbo zizaguturukamo shobora no kuririmba utabiteganyaga shobora no kuririmba wigenderaga shobora no kuririmba umuntu akabyumva ari kure ariko akabyumva hanyuma imyuka mibi ikamuhunga kuko ari imbaraga iri muri wowe yo kuramya Imana no kuyihimbaza kuko ari muri wowe harimo ijwi ririmbira Imana harimo ijwi ricurangira Imana hanyuma muri uko gucurangira Imana abanyamibabaro babyumva bagahimbaza izina ry'Imana bizatera abantu b'Imana kugarura ibihe byiza no kongera gukorana n'Imana ukuboko kuwiteka kuzaza ku bantu b'Imana Imana ishimwe cyane bitewe n'uko muri wowe harimo indirimbo n'inshurango byo gucurangira Imana atari ibintu kuye hanze hirya no hino atari ibyo wize mu ishuri gusa nubwo kubyiga atari bibi ahubwo bivuye mu mutima Imana itugire neza cyane nagira ngo rero wongera ubitekerezeho neza ngiyi iki Imana idushakaho n'abantu Imana yahamagaye muri iyi minsi 70 Imana ikeneye kongera irashaka kongera kukugarurira ibi bihe byiza irashaka kongera kukugarurira iki gitaramo irashaka kongera kukugarurira aya materaniro yo mu mutima yewe ijwi ryawe rishobora kuba atari igitangaza ritanoze nk'uko abantu babitekereza ariko muri wowe hakavukamo imbaraga zo kuririmbira Imana no kuyicurangira ibyo bigatuma imbohe zibohoka ibyo bigatuma abatewe n'imyuka mibi igenda ibyo bigatuma ukuboko kwiza kw'Imana kugaruka ku bakozi bayo Imana nibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo reka dusenge Mana ishobora byose turagushima mu izina rya Yesu tugushimiye ijambo ryawe kandi tugushimiye umugambi mwiza ufite Mugambo ufite ku bantu bawe nukongera kutugaruramo indirimbo zo kuguhimbaza inshurango zo kuguhimbaza ziri mu mitima yacu kandi uko tuzajya tuguhimbaza biturutse mu mitima niko imbohe zizabohoka niko inzugi z'inzu y'imbohe zizakinguka niko abanyamibabaro bazishima bitewe n'umuriri w'indirimbo zivuye mu mutima sengeye bene data rero Indirimbo zishobora kuba zarakamye bahuye n'amakuba menshi bahuye n'intege nke basubiye inyuma za ndirimbo zibashiramo nta ndirimbo zo mu mutima hariho n'abaririmba baririmba gusa kuko bahuye n'indirimbo ariko mu mitima yabo badafite misoko y'indirimbo zo kuguhimbaza turabasengere rero muri iyi minsi y'amasengesho ngo bongere biyibuke nawe ubagarukeho imbaraga zawe zikorane nabo turagushimiye ko byose ubikora kwibahisha Mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu.